Dogite maravuga ngo vavajuru ntabasha kuvuga ndetse asa igifu cye bagipimye basanga kizajya kuvurizwa hanze simbajije kibogora barambira ngo muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda bafite ubushobozi buhagije bwo kuvura igifu yemwe kabone no kukibaga cyabagirwa kikabagirwa hano dogita ye mutumaje kumuvugisha duhamagara vava yego tumare guhamagara vava umurwajo babantu hembwa ku munsi urumva ko bya bintu ari diro yego abaravuze ngo ntaga ari vava utaro uti ni vava uti vava itavuga ngo babwire ariko kutari vava urumva mana umva umuntu bari batubwiye mu minota hari hashize iminota nka 15 batubwiye ko atabasha kuvuga ahita avuga ngo mubwire ko vava atabasha kuvuka yewe nayo navuze ngo dogiteye mu nabana na vava nzahita njya guhimba hip hop nubu kandi ndabivuze niba abana njye nzahita mpimba hip hop nimba bona izina rya vava yararizamukeyo rikanga kumugezayo akaba ageze kubona ko aramutse arirongoye aribwo yaba umukire weho rwose umuryango wakubyaye nimba ari abanyagaturika bajya ikibeho bajya guse nimba ari abarokore baterere kanyarira kuko umwana wabo yararozwe wibutse ko dogitaye mudora imbogo azakuta hanze najya ari no akareba bya biganiro wamukozeho azakujugunya hanze reka igihumbi cyuzure utware senyusa nawe atware indi ntari niko bizagenda ko uzi kwicara kuri YouTube warebye muri comment bakurishije amabere yanyu hano hari abahungu hanze abandika comment Yes, reka nyine mbasuze bifurize gukomeza kubwaho neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo mukomeze mubwe neza ndetse mukomeze musenge cyane kubera ko nibyo tuba tugezemo nabyo ntago biba byoroshye reka nsuze abantu bari mu Rwanda nko kora mbivuga aho twe dukorera nsuze abantu batandukanye bari mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda mbona kujya nsuze n'abari muri diaspora cyangwa se bari ku mugabane w'Iburayi mbabwira ngo turabakunda cyane kandi dukunda n'inama cyangwa se commentaire mvuga kutugezaho mubwire mutubwire yuko mukunda ibiganiro byacu ndetse ni na byiza kujya mu mujye mutubwira ngo twakongeramo iki se cyangwa se twakuramo iki kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze bibaryohere twari tumaze igihe tutabona na Pastor Juste uyu munsi yagarutse kuri mikoro zacu yego gisuraho neza ndashima imana cyane amakuru y'amakuru y'imisira meze neza warabyibushye no kubyibuha bwo umuntu wese abyibuha ruko yariye ariko rumeze neza urebye ndaho muryango iyo uraho nanjye nkaba ndaho ibindi abari ibisanzwe meruka mu nkuru zawe cyangwa se ubwo meruka kumva numva ngo wakoze accident ndetse uko waje no kujya kwa muganga byaje gucamo na wigeze uhura n'ikindi kibazo cyo nta kindi kibazo nahuye nacyo narakize uyu munsi akazi kivuga butumura gakomeje urumva iyo ukora YouTube nge YouTube nyikora nk'akazi gusenga nsenga nk'uko umuntu wese asenga hazaho iby'impano nyine zigakora mu gihe cyazo ubwo rwo gusenga ni sawa ariko muri iminsi nyine YouTube niho mpari cyane kuruta nge nkunda kubwira abantu by'ukuri bindimo ntago nabwira umuntu ngo naraye mu butayu nta burayemo ntago nazano ngo mbwira umuntu ngo naraye mu masengesho atariho naraye navuye kuri YouTube nk'editinga nk'iryamira rero buri kintu n'umwanya wacyo nge niko nkunda kubikora ubwo nyine nimba ndi mu kazi ahamba ndi mu kazi ngewe iyo ngiye gusenga mba ngiye gusenga nengera ubugingo bwanjye cyane ko nta n'uwo nzajyana nawe mu ijuru ibintu ubwo ubwami bw'umuntu nyine buri mu biganza bye biri mu biganza byiwe
rero abantu bose bamenye no kwihigira ukuntu bakira ibyaha yego kuko nta muntu ukizinda ibyaha iyo turi kuvuga gutya abantu ntago babasha kutwumva yego kabiri umuntu ntago yakubabarira ibyaha yego gatatu umuntu ntago yaguterera umusozi kuko nawe umusozi ariho urakomeye yego hanyuma hajya haza icyo bita impano hari abantu bafite impano zo gusengera abandi bahawe izo mpano banza urebe umuntu yere kuza avuge mu ndi magira ute uhite wumva ko yanagusengera ukabona akazi uhite wumva ko yanagusengera ugakira uburwayi ibyo bihita biza ku mugereka witwa impano Imana itanga hari abantu bafite impano zo gukora ibyo ariko ntibivuze ko buri muntu wese afite impano ni naho ubona abantu baza barira umuntu araza agategura umuntu hariya ngo naza ashime ko yakize ataranakize yego nawe ugahita umuhamagara ngo agusengere igihe baba basengereye nta kintu murabona niyo mpamvu uwo nzaza nkabwo uti njye mba ndi mu kazi ko naje kuri YouTube ubuzima burahinduka Neze njye mbeshya abantu ariko bimeze ntabwo abantu nababeshya ubwo yo kuba ndi pasiteri nzapfa ndiwe iyo titire ya revera bazayandika ku musaraba ariko abana banjye niba bari imbobo nyine ubwo nawe uzaba ubihombeyemo sawa rero wowe umuntu agomba gukoresha ubwonko afite ndetse aho ushoye ukabona biri kuvamo uba ugomba kuwatinda cyane njye YouTube nyikora nyikunze nkanguka njya kuri YouTube iyo agatotsi kanyibye nkanguka njya kuri YouTube mvuga uti none yaba ari ubwino busohotse ubuhari mbamari yabaho besasa z'ijoro mbamari hati bankubitiye ku gipangu cy'abandi rero abantu buriya kandi nanabwira abantu natangiremo ubutumwa nukora ikintu utagikunda ntuzatera imbere yego uba ugomba gukora ikintu ukagikunda YouTube ndayikunda niho nageze nambara karuvati niho nageze nambara inkweto niho nageze mbona abantu yarakwambitse niho nageze rero YouTube yubahwe n'abadukurikirana ubwo by'umwihariko urabyumva bahabwa umugisha n'Imana ko hari umuntu ugukurikirana ntiyite ko bari kwandika ngo amagambo uvuga ngo ibiki oya kabuti Justin nyamaze ari mu impano kamushyigikire ugasanga umuntu ahise agushyigikira rwose YouTube nayigezeho mbona ikibanza ubwo nawe buzakigure rya kandi bazi imyaka ufite yego YouTube nyigeraho ubukirimo fondasiyo ibase ubu singiye gutangira kujya nyayora agapinse makuru meza nuko n'agapini kabonetse kabonetse ubwo se nukuvuga ngo niye yandi nari kujya nkajya mu myaka 5 byuzuye byuzuye niye nari kuzajya njya nkahembwa mu mayero aha ni muntu ke nuko mufite ibyo muri rero ibintu nubijya mukabona Imana ibiguhereye mu mugisha ntago shitani yaguha umugisha wo kuba umuvandi ntibikunda ni Imana iguha umugisha ahubwo umuntu wese udukurikiranya asenga Imana amenye itarantoye amenye naho impano ye yakagombye kuyikoreshereza nubizamo unyigana uzapfa uzahagera ugurishe n'imyenda wari wambaye ariko njye narageze hirya narasenze nterera imisozi ubu nta musozi nazi muvana nta n'ubuvumo nazi kandi nta kintu wawusuye wapi nariya mu misozi burari hano uzi ubuvumo burimo uvuye nkariya kugera kuri uriya munara uca mu hasi hose nagiyemo mpamagara Imana urumva ariko iyo Mana muhamagarira mu misozi yarabitabye nyine urumva buriya buri muntu wese nicyo yizeye buriya umuntu yizeye ko Imana ari buyibone yariye amakoma yamanukira mu makoma muri mu rutoki yego bivuga ngo buriya umuntu wese yizeye Imana ko nanywa amazi ari bukire amazi amubera umuti rero iyo warangije kwinjirwamo kambyite code ikubwira ko Imana uri buyibonere mu mwobo ujyamo nyine kuko ari Imana kandi reba mu mitima ikagutabarira muri wa mwobo amen rwose ariko ntago ariko kuri ku ijambo ry'Imana kuko Imana ibera hose icyarimwe ahantu hose yahagusanga bikagenda neza utangire gukanuka uvuga ngo kuri YouTube niho hantu nambariye karuvati kuri YouTube niho hantu naririye bikubita n'ijambo ejo bundi witwa mu masharine yavuze ngo nta gushaka kujya mu bintu byo gusamba n'utariye buri ariko rero nta n'umuntu usamba na byadahaze atutahaze ni wasamba mbese bibaho utahaze rega ni wagira nira ati buriya hirya yo kurya ugahaga ni utangira kumenya ko n'ibindi byakorwa ariko bigoranye ko waba ushonje urangamye ahantu uri bukura ikijumba utangira ungirira muri wowe uhaze mirari
uzarewe n'abantu benshi basambana ngo baceye abagore babo inyuma cy'abagabo babo haba hageretse cyitwa umurengo wajya muri bibiliya urasanga ba Dawidi bari barenzwe urasanga bande bose aho umuntu yafasha abagore bakagera mu gihumbi yari umurengo yaratunze ibintu yaratunze ibintu hirya ibyo yaratunze nta kindi ati kandi iyo ufite umugore umwe ubushaka uwa kabiri iyo ufite babiri ubushaka uwa gatatu ibyo byo bikora abanyera ari ariko hari abantu bafite abadamu banyuzwe nabo hari n'abantu bafite abagabo banyuzwe nabo ku buryo ari indashyikirwa rwose ahantu hose barahari nanone himba njye akageso kira ari karananiye ndeka nere kumva ko ari rusange yego nimba kageso kibyo byose bya karananiye kanere kumva ko ari buri muntu wese wanahaza sambana hoya hari n'abantu bafite amafaranga barangamijwe no kubaka igihugu barangamijwe no kwiyubaka no kubaka imiryango yabo bakarenga urwo rwego bakavuta ikanubakire n'umwuzukuru kanubakire n'umwuzukuruza ubuvivi bwanjye jo buzaba buri hehe nyine akaba ari ibyo yibereye mavuga uti ngiye kubaka umuryango ku buryo ni napfa nzapfa neza nzasiga inkuru nziza ewana afite amataje arindwi icumi afite ibikorwa afite umugore umwe afite n'abana nawe yabyaye arangamijwe no kuvuga uti ninde w'umuryango wanjye watsinze akabura uko yiga hari abantu rero bameze gutyo nanone abahaze bose banezerewe ntago ariko basambana yego hoya turi kuvuga ko hari ab'imirengo igifata hejuru y'ibyo bagahita bajya kwishora muri izo ngezo barakoze kukona ko izo nama ziba zikwiriye cyane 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 ko buriya hari n'abantu bo bakeneye kugira nabo bazigishwe ejo bundi tuba tubonye inkuru nakwita ngo ni inkuru y'agahinda cyangwa se ni inkuru y'uburwayi bw'uwitwa Vava cyangwa se Dore Imbogo benshi ni ko bamuzi ku mbuga nkoranyambaga aho twaje kumva yuko yamaze kujya mu bitaro i Nyamasheke ahitwa ni Kibogora mu bitaro bya Kibogora ya Kibogora ndetse tuza kumva izindi nkuru zitandukanye zivuga yuko ngo ashobora kuba ngo yaratewe inda ngo afite ngo inda ngo y'amezi abiri ibyo ni byagiye bivugwa nyuma baza kuvuga yuko bashobora kuba arwaye igifu ndetse wowe mu kiganiro waje gutanga kuri cano imwe nashaka kugira ngo ngarukeho wanabivuze no kuri cano yawe ugaruka uvuga yuko biriya koko niba koko arwaye kurwara bibaho cyangwa se umuntu muzima wese bagomba kurwara ariko wongeraho yuko hajo n'akaruka kugira ngo atere abantu imbabazi yego iriya nkuru wayibonye uti cyangwa se wayi urumva iyo ngiye gutangira rero yego abantu mudukurikiranye ni mugubwe neza banze mbahereze amakuru yego nge maze iminsi ndi hanze nari maze iminsi ndi hanze mu bihugu by'abaturanyi ariko nka bibiri nkigera mu Rwanda nahasanze inkuru masanga inkuru za dogitaye muko yashwanye na Vava yego muri ako kanya nari ndi gukora ahantu ku kagugu ku kinyamakuru kimwe cyase bibiri ndababwiye uti ndashaka gukorana na Vava Vava turamuhamagara mukumuhamagara Vava aratubwira ngo reka ashyiremo ikanzu ahitaze mu minota nka makumyabiri duhamagaye umuntu witwa Vava turamubura telefone ayikuraho oya icamo ariko ntayifate nanamubwira umunyamakuru namubwira uti ntago twahomba twaje kuri tere ndavuga uti nanjye ubwanjye ndi igicuruzo gihagije tera kamera nkwicara nkavuga ndavuga uti tera kamera mvuga ibya Vava mvuge n'ibyanjye byose turi mu kiganiro Vava abona ko namuhamagaye arampamagara arambwira uti wambuze ndamubwira uti ko twari tuzi ko tugiye gukorana byagenze bite ahita ambwira ngo igifu cyamuriye biba ngombwa ko kugira ngo ahitaze ahita aryama ntiyayumvaga yego ijwi rye bararyumvishe ndamubaza nti abana babiri bivugwa ko wabyaranye n'umunyonzi bimeze bite yego ahita ambwira ngo ibyo nabashaka amaviyuzi kumusebya ubwo ntago nge nigeze mbyara uwitwa Vava arambwira uti meze nabi koko numva ya ukurikije uko nari navuganye nawe mbere nuko mvuganye nawe ako kanya numva ararwaye Vava muri uko kurwara urumva turakoze bwakeye mu gitondo rero
ariko bivugwa ko yagejejwe hehe ikibogora mu bitaro Dr. M aza gusobanura uko ibintu byagenze tekereza ko Dr. M ari umuhanga ngo kubindikiranya abantu umunsi umwe akawugira iminsi akabicuricurikiranya akabivangura twagiye kwa ntuza bya bitaro ntuza biri privé kwa nyirinkwaye hagati yo kwa karimba no kwa nyirinkwaye ngo niho bagiye ngo biranga ngo batabamanuka ngo baje cyangu nawe wumve guhita urwara ugata wihutishwa ukajyanwa icyangugu umuntu adatekereje ko uburwayi urwaye bugiye kuvanya bugo gucyangugu ntekereza arimo amasaha 5 ashaka ko narenga hagati y'amasaha 5 n'amasaha 4 we yahubwa hagati y'amasaha 5 n'amasaha 6 bitewe naho wanyuze ntutekereze ngo uyu muntu ngiye kujyana arwaye namwe nimba munkurikiranye mushire munyura bwenge mwumve aramutse afatiwe mu nzira cyane cyane ko avanwa Kigali hano hari ibitaro bikomeye kandi birimo abaspecialiste bakomeye none uhita uvuga ngo agiye kureba iki mbibutse ko ikinyoma gikomeye nje nivuganiye n'umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Kibogora ambwira yuko uwitwa Vava nubwa kabiri yaragiye muri bira bitaro yego undi nabashije kuvugana nawe yambwiye ko uwitwa Vava yari yagiye mu birori by'abahanzi byari byabaye nubundi agira crise y'igifu byumvikane ko igifu Vava gizute arakirwara kija kimutungura akakirwara ndetse uwitwa Rayira wigeza mu managinga yavuze ko Vava igifu arwara gishobora kumufata ugahita ugira ngo nabadayimona arwaye hahandi ashobora no kuruka amaraso bitewe n'ubwoko bw'icyo gifu yego tubanza tubyemeranye kubwo Vava arwara iki igifu kandi kinakomeye uyu munsi Vava nimba icyo gifu yarakirwaye ahantu nshaka ko baza gutindaho bishatse kuvuga ngo gihabwa imiti kigata gikira tekereza ko icyo kiroroha tekereza ko icyo gifu kimufashe noneho bagahita bajya Kibogora hano hari ibitaro yivurizagamo hari imiti yaguraga muri farumasi bikagenda neza kamvuga utuntu dutatu dukomeye Dr. Emuti uwo bari bashwanye batukana mwibuka ibitutsi Vava yatutse Dr. Emu nashaka gusubiramo Dr. Emu mwibuka avuga ngo Vava yamuhishe ko afite abana babiri mu kurwara bita bibasheri urumva abaye basheri nuva ngo pranka ya mbere bavuze ko yari pranka ibya kabiri bavuga ko bashwanye dore impamvu bavuze ko bashwanye icyo batekerezaga ko nibabwira abantu ko bari gufiyansanya kiba basanze ari ubufu nta kirimo icyo bifiyansaye ye bari bazi ko nibafiya nibavuga ngo bari gufiyansanya abantu babashyigikira bagatangira guhabwa inkunga ndetse bakanamamara cyane kuvugwa baravugwa ariko ikijyanye no kugira ikintu basoroma kirabura babona aho hantu rero bibeshye bamaje kubona bibeshye Vava mu gufatwa na cya gifu mbibutse ko ntago Vava yirwaje yafashwe na cya gifu koko bahita bakomatanyirizamo bya bintu baravuga uti noneho katubashe kujya kure tugaragaze ko uburwayi urwaye bunakomeye ati bwarenze b'Imana muba kuri iyi mihanda uretse Yesu utabara no kuba waravukiye aheza no kuba nta mivumi kuriho n'imyako n'imikoshe n'imikasiro abastari bo kuri iyi mihanda bo barakennye pe si bose ariko haraba kennye benshi muri bo pe kuba umuntu ashaka kuvuga uti Vava afite mituweli nta bitaro hano atari gukomanga ngo bare kutamuvura kabiri Vava ni wa mukoresha ikiganu utamuhaye note y'icumi ntibyakunda ibyo nanjye nabo muhamya kandi byibuze uwitwa Vava mu cyumweru akoramo ibiganiro byibuze dufashe ibiganiro bine ntashobora kubura gukora ibiganiro bine mu cyumweru ubwo ayo mafaranga niba bateranya barayumva kabiri utibwira ko rimwe na rimwe muri iryo cumu muhereza aba yitegeyemo
Oya, uri muhari funze. Umuhari funze ubwo moto ya ugize ibyaka kuguti nta moto imuguti yifate. Akugeraho wishyura iki moto? Ndagira ngo namwe mumbwire ukuntu uwo muntu yabuze ubushobozi. Nimvuga ibi nuko mvuga kuri mukavuga uti uri muragira vava wacu vavajuru. Ariko nje w'ikintu ndagikanda kacyumva neza ni inshuti yanjye. Ariko kuba ari inshuti yanjye ntago kuri iyi mihanda nje naguhereza. Abantu mwese murabizi. Mbwira umuntu ukorera ayo mafaranga. Nushaka kwitu yakuba ku kwezi. Iyo minsi yonyine nkubwiye iminsi ne ubwo ntago nkubwiye ko ashobora mu munsi gukora ibiganiro ahantu hatatu hatandukanye. Yego. Uyu vava ni gute yabuze amafaranga yo kwivuza? Uyu Dr. M baba barabipanze bategura n'uburyo kibagomba kurya amafaranga. Akantu mbahishuriye mutari muzi. Dr. M yaraje aravuga ngo vava maje kwakira amafaranga ariko umunyarwanda wo mu gihugu wamuhaye numwe. Abandi ni aba diaspora. Yego. Kandi ni nawe tageti ya. Yego. Hari video nabagaragarije vava arimo avuga ngo yicaye ku gitanda cyo kintuze. Ntimuzi ko nayifashe nimunsa kurize. Arimo avuga ngo mu gihe igihumbi cy'idolari kitaruzura ntazava ikibogora. None ni gutenza nkabwo utabantu bari mu gateguro. Yego yarwaye igifu turabyumvisha. Yego. Ariko hirya igifu byo kujya za kibogora. Nagapangu n'agatwiko ko kugira ngo atazagira abanyamakuru bamusangaye. Kuko urugero mwe mudukurikirana. Ikigano gishobora kuguha amadolari 50 cy'amayero 50. Icyo kigano kiba cyagerageje kurebwa pe. Ah kiba cyarebwe byo. Urumva? Noneho kujya kibogora uri umukameramani ujyanye n'umuntu uri umunyamakuru ujyanye n'umuntu uri bugukamerere. Ubwabyo ni 50,000. Fata noneho kubuharaye. Noneho fata kubuharaye ukanarya. Umunsi umwe. Umunsi umwe. By'ukuri urumva imipangu yabo bari bayizeho neza. Abanyamakuru babikora ni bake. Ndetse ushobora no kuvuga uti iyi nkuru nshaka kuyikorera Kigali ikampa amayero 30. Ariko ntagiye hehe? Kibogora. Rero bategura ibyo bintu ariko mu kubitegura bu bwabo bagenda bitega imitego binyuranyuranamo. Dr. M aravuga ngo vavajuru ntabasha kuvuga ndetse asa igifu cye bagipimye basanga kizajya kuvurizwa hanze. Simbajije kibogora barambwira ngo muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda bafite ubushobozi buhagije bwo kuvura igifu. Yemwe kabone no kukibaga kibaga kikabagirwa hano. Barambwira uti Faisal ubwaho hari unzobere mu kubaga igifu. Faisal cyakora binaniranye ni Kanombe bikananirana. Ndetse baravuga ngo ntago twebwe kibogora dufite ubushobozi bwo gutransfer umuntu hanze. Ese ubundi ubwo barabufite? Ahubwo dufite ubushobozi bwo kohereza umuntu sashika cyangwa sashibe ibutare. Yego. Ubwo butare byabananira bakohereza za Kanombe cyangwa Faisal. Yego. Rero bafashe bwa burwayi babushyiramo ibintu by'ibirungu. Barabukaranga koko. Dr. M arazinduka n'umunyamakuru ntavugiye. Bagerayo babanza bategura ukuntu bari bufate vavajuru agendera mu kagare. Babura kagare ko mu bitaro. Umuntu umwe arampamagara wo kubitaro wo mu mama ndanagushimiye ko burya nimero zacu muzigira. Uti prank iri gutegurirwa aho waba uyizi ni ntayo nzi. Ni nkubita ifoto ni kubafotora biragoye. Urumva? Uti bari gushaka akagare bajyanamwo vava. Kandi vava ni wa muntu ukomeye uri muza kifatira n'imiti. Arangije aravuga ngo habyukiye abanyamakuru detaye zose barazinkubita buriya. Turashimira abantu bareba social media ko bamaje gusobanukirwa ibintu byinshi. Aya nibyo bamaje kujya basobanukirwa. Ndamubaza se koko vava ararwaye? Arambwira ngo vava ararwaye pe ariko uburemere n'urwego babishyizeho nibiri byo. Kuko igifu cya vava ubu ibintu twagifatiye nuko tugiye kumunyuza mu cyuma tukareba niye mpamvu mu mwaka ashobora kurwara igifu bikamukomera nk'inshuro eshatu. Tumufata ibizami byose ni ibyo. Ngo ni wa muntu wabasha kurya wabasha kuvuga wagira ute?
Dogita yemari mwataha tumuhamagara turi mu kiganiro nge na Pastor Claude. Yego. Aratubwira utuvava nabasha no kureba, nabasha no kuvuga, nabasha no kugira gute. Babanje ubwo basohora ikiganiro bigaragara ko vava watigeze bagira utwe. Kandi mbona bamuvugisha Dr. Yemari uzi breakinga mu gitondo. None no Dogita Yemu aravuga ngo mama wa vava yavuze ngo bamufashe ngo kugira ngo ajye kwivuriza andi atari hariya cyangwa za Kanombe. Aho nahita mbabwira uti koma musosi wa Ndagara. Mwana ashaka mukavuga ngo nishimye kuri vava. Mugezeho mwifuza kujya za Kanombe na Sehashika mwarazisize Kigali mujyahe. Ko mwari muzituriye mwajya gahehe. Ibyo birarangira. Dogita Yemu tumaje kumuvugisha. Duhamagara vava. Yego. Tumare guhamagara vava. Umurwajo babantu hembwa ku munsi. Urumva ko bya bintu ari diro. Yego. Abaravuze ngo ntaga ari vava. Utaro uti ni vava. Uti vava itavuga. Ngo babwire ariko kutari vava. Urumva mana. Umva umuntu bari batubwiye mu minota hari hashize iminota nka 15 batubwiye ko atabasha kuvuga ahita avuga ngo mubwire ko vava atabasha kuvuka umva ntabasha kuvuga kandi ubwije kuri ni uri kwita ba telefone cyangwa n'undi muntu uri kwita mana yese nijo ni ukuvuga ngo nimero ataze ntaga ari kuyitabo uyu munsi wa none vava nanareba izi nkuru n'ibiganiro azamenye ko umuntu wamutanze ari Dogita Yemu ari nawe wamukozeho kuko Dogita ni gute ariko twumvikane mwese Dogita Yemu ntacyo ari cyo mu muryango wo kwa Vava yego bari barashwanye ntibanamuzi Dogita Yemu ni gute afata umuryango wose akawubera umuvugizi ntiyakoye ntiyateye ivi ntiyafashe irembo yego nta kintu na kimwe yakoze muri uwo muryango ni gute aza akawuhagararira ngo ari kuvugira ese ijwi rya Dogita Yemu rya kumvikana kurusha ijwi rya mama wa vava utarapfa ndagira ngo abantu mujye mutubwira nama mama wa vava ashobora kuza akavuga ngo bantu b'imana twagize amakosa akomeye umwana yifuza kuza kwivuriza aha yego ashaka no kugira ngo we atwegere ariko tugeze aho uburwayi bugize ute bukomeye dukeneye ubufasha bw'imodoka itugeza aha naha hari ubufasha dukeneye hari abantu bagiye bakubufasha turagenda tubatwerera n'abandi bashyiraho bafite ikibazo cy'impyiko bagatangaza rwose na muganga yarasinyeho bakavuga uti izi mpyiko zavurwa na agiye kujya mu Bushinwa wenda ku 40,000 by'amadolari abantu bagakusanya yego none vava ku gifu koko kibasha kuvurirwa kuri mituweli gute kigiye kujya vava wishuye mituweli gute kigiye kujya hanze y'igihugu mu Rwanda n'abantu baturuka hanze bakaza kwivuriza igifu mu Rwanda hari mama hari umupapa avuye muri Amerika aza Faisal ndamuzi njyewe baza kukivuriza mu Rwanda ahantu hose umuntu bamurangiye umuganga araza ni gute Dogita Yemu abo umuvugizi kankubaze Dogita Yemu uyu munsi ibintu byose uvuye Uganda ushaka kwamamara ugira ute birakunaniye ugiye kuvanga imizi cy'ubuzi isoko usanze ba DJ Buriane baragutanze uraje ubuza humenera ubwo ko wararebye ubona ku izina rya Vava ari ryo ugiye kujya utobangura igihindura gatobero ugira gute wumva ko ari ryo ari yo sikariyo koko uzuririraho ugakandagiraho azashya nka Noheli Noheli yaraje aratwika mu buryo bugaragara ko azarongora mama pasteli ibyo birashyira aratwika ariko ategura prank itazamwinjiriza n'igiceri none se kumenyekana ukarara mu biraro bimaze iki na yaca no yatwikiye izamutse arayigurisha arabesha ngo bayimwibye iyi ara ya goko ko mutangiye kujya kuzana yaca no yaca no yarayigurishe n'umuntu ayiguze ndamuzi rwose urumva we uteguye pranka nibyo umunyamakuru azaguha ati ugenda uvuge ariko ntabwo uri gutekereza hirya yo prank uteguye uvuge ngo ndabaho gute hirya y'i prank nta muntu uri bukohereza amafaranga buriya naba navava ari kuvuga uti igihumbi cy'idolari n'ikituzura nje simva muri ibitaro bya Kibogora
wenda naza ari kenyere azacuruza depo ya makara nuko hari abantu rero bategura nese nk'ubu icyambere cy'amafaranga ari kuri simu ya vava nk'ubu dogitaye marasha yaruriki ariko mwibutse ko nanone nuko bari kubigira ibintu by'imikino cyangwa se ngo ni showbiz izina rya vava riri gupfa umufashije none kuri buriya ni kujya kwihishira ukuri urabeshya ukabeshya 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 abantu kanabaragira bikagaragara ko ari ukuri ubana ibishaka bari he baje babeshya ngo nyahubwo go zindutse inkambi ubu bari he nuva ngo rero hari ibintu abantu baza bakabeshya amaha ariko nanategure ngo hirya y'ibi byo kubeshya gutya ubundi buzima buri ubundi buzima ejo ndabubaho gute yego ikinyoma cyawe ejo kiramenyekana cyamara kumenyekana kuko nta gushobora guhisha ikinyoma ngo ugikoreremo gutya forever yego ahubwo birangira cya kintu kigutabukanye warangiza ugashya ubu ngubu koko dogitayemo nubundi ejo noneho uraje imisambi nigiye kujya ku izina ryawe icyambere cyo akagatwiko wateguye wenda hari bugira umuntu hari abantu bafatwa n'amayemosiyo pe bakakanda akanyenyeri azagukandira akanyenyeri akubwira uti reba umukunzi uzi ko ari umuntu natakaje ngo nuko navuze ngo noheri nashakana na si ngo nzegura mve ku pasteur ahita avuga ati ngutakaje iki njyewe nawe nanavuze ngo dogitemu nabana na vava nzahita njya guhimba hip hop n'ubu kandi ndabivuze niba abana njye nzahita mpimba hip hop ibintu by'imisaraba niba ikimbyikuremo njugunyiriye ari ibintu ureba uri umuntu utekereza uri na mukuru ukabona ko ibyo bintu birimo ibintu by'agateguro rwose ugahita ureba ko ibyo bintu bitakunda ntabwo byakunda ntabwo byakunda reka aba bana bashaka gukora ubukwe ntabwo babitangaza muri social media ibyo mu kiganiro duherutse kugora yatangiye avuga ati ngewe noneho mudutera inkunga icyo kiganiro duheruka gukorana nawe ejo bundi inkunga se barayimutera ngo bakore ubukwe afite iki se nyine nimba afite ubukwe najya gukwa nyine ikinazira ni ubukene inda suzira ubukene Dr. M Dr. M ariko se ni umukene niko yambwiye kandi vava bavuga ati ngo uramwana ngo mu bakire ngo wabone mu bipangu ahubwo abantu bo bajye bavuga ibindi bintu nicyo baba bagambiriye nimba abona izina rya vava yararizamukeho rikanga kumugezayo akaba ageze kubona ko aramutse arirongoye aribwo yaba umukire weho rwose umuryango wakubyaye nimba ari abanyagaturika bajye ikibeho bajye guse nimba ari abarokore baterere kanyarira kuko umwana wabo yararozwe karerageje ko atari keza we ntago nakubeshya njye mvugisha ukuri nimba dogita M ashobora kubona ko ashobora ubukire bwe no kurongora bushingiye kuri vava akabona ko ariho hantu ashingiye umuryango rwose nimba batanakijwe barananiwe gusenga bazajye kuraguza bazajye guterera inzu z'umwana wabo bareba aho bamuziritse aho bamuziritse bareba ibintu bamushizeho kuko umwana wabo yabagowe yaba ari dogiteye mu tutazi rero nimba ari uburyo kibwo gutwika ngo bibonere amafaranga mu rwanda uravuga ngo n'umwe ahubwo n'umwe wayaguhaye neza mu rwanda mubikora bareba mubitegura babibona unyura bakavuga uti dore runaka arahise njye hari umudiyasipora ko ejo wampaye n'amayero wangu hakomeze neza muri iyi minsi urumva njye ntabwo mbabwira umubare wawe yampaye ariko nagiye hariya bavunjishiriza ngiye gushaka amayero mpahura n'umuntu arambwira uti rwose narimbawe ukuntu ngiye kuba muri iki gihugu ntakubonye mwarahuye gusa arambwira uti ubu rwose natwe tubiriya muri biriya bihugu muratunezeza turabakunda ibintu byose mwavuga tubikura hari ibyo dukuramo ukuri hari ibyo dukuramo guseka hari ibira bituma imitima iturya akora mu mufuka nyine yarambwiye ati ntuzabivuga ko naguhaye umubare w'aya amayero kuko batazanseka ariko ni amayero yarambwiye uti ariko ngiye mfunguye amayero mu biganza byawe akira nawe uhita utaha rwose akanyamuneza ari kose oya niyo yaba ari igiceri kimwe cy'iyero ariko burya hari umugisha aba kwatuyeho amena rwose rero abantu nimba muzi ko abadiyasipora muzabarya ntibizemera nabo bamenye ubwenge kuko ubu ngubu nabo bamenye ubwenge bamenye impamvu umuntu aza ari porofete bugacya yabyutse yafunguye cano urumva yaje arimwe ahanura birangira afunguye cano
mu madiskuru yagiye atanga njyewe nta YouTube channel nkeneye nta niyo mubona ngira ni Imana intumye ejo agatangira kicara mugende kuri niba ushaka ofisho mugende kuri profete no herofisho ejo mukore subscribe mukore subscribe oya mwebwe ni muvuga uti ibi bintu tujemo tuje dukinira ku izina ry'Imana ariko njye nane babwiye bene abantu bategura bene ibi bintu reba vava ubasha kuvuga umuntu koko nka vava umuntu ufite abakunzi n'ukuri yana kwicara gutya atanagaragaza uburembe akavuga uti mfite ikibazo mu gifu ariko ndabinginze ukorera Imana mwange satani rekada ntiyatavuga gutyo vava afite abakunzi yaje akora ibye bya Bruce Melody amaje kubikora birangira bimuviriyemo no kubaka izina rikomeye afite abakunzi rero niyo yakwicara akavuga uti agahamagara ikinyamakuru kimwe akavuga uti byukuri ndarwaye ariko abantu bakoresheje ukuri wangu kuko urari kwiza aho kuyango dogitema muvugire yakwivugiye ni iyo yicara mbere yo kujya ibwana cyambwiriye akavuga uti njewe havava maranye iminsi igifu gikomeye kiranyiba nkaremba mwo mwisanga abandi muzima ariko rwose ubu n'ubumeze nabi simeze neza uwagira ubufasha yama amfashe kuko ngiye kwivuriza ikibogora bugufi bw'umuryango wageze ngo arubwo twawe bozakora ibi biganiro nta muntu wakujya kucira ahubwo twese twaye kuza tuvuga uti niba gukandira akanyenyeri niba gukandira akanyenyeri wehuraje ngo mwadukinye ibipuranka rege yagukanze n'igi ibintu urihora rimwe mwadukinye ibipuranka muraza muravuga ngo ni puranka muhageze ngo ni puranka mubyibwirira abantu muragarutse ngo muje mu rukundo umuti sinari nzi ko vava afite abana babiri unduti wakundana ntiyagakundanye n'imbwa nyuma y'iminsi irindwi ngo sheri wanjye ararwaye ariko si ubwo havuyemo abana babiri binuza havuyemo abana babiri b'inyamasheke havuyemo ngo gutukana ibyo muraje utangiye kutubwira ngo ararwaye utangiye no kuturangira aho banyuza amafaranga amufasha uramanutse uragarutse uraje uranavuze ngo umunyarwanda umwe niwe wamuhaye abandi ni abadiyasipora uti bari kumufasha bishatse kuvuga ngo hari uburyo kimwe biteguye nyine uri nyina se uri musaza we waramubyaye se wamutwise amezi icyenda ariko rubanda ntibanihanyanyaza bibutse ko dogitaye mudora imbogo azakuta hanze najya arino akareba bya biganiro wamukozeho azakujugunya hanze reka igihumbi cyuzure utware senyusa nawe atwara indi ntare niko bizagenda ariko ndakubwiye ngo abadiyasipora namwe mukora muzishima mu mutwe muzajya mubwuti jise yaratubwiye turamutuka ntitwumva muzajya ibi bintu mubisubiramo abandi baravuga uti yagiye gukuramo inda mukabivuga mu buryo kibitandukanye ibyo by'inda ntibindeba ugira umugisha watwita ukabyara ubaye nta n'akantu ufite byaba ari byiza kurushaho waba babiri ubaye unabafite waba ugize batatu waba wunguye igihugu nabyo ni agaciro ni byiza umubyeyi n'ubyara umugore n'ubyara uyu munsi ikintu gihari ni uko abantu bamaze kubona yuko bari kuvuga ati jise nta kindi kintu agambiriye cyangwa se nta kindi kintu yahagurukiye ni ukurwanya bano bantu bikundana na cyangwa se arimo kubashengerera bitewe n'uburwayi vava yifitiye we akaza avuga ati izi ni puranka ngo ndetse bigaragara yuko ngo nawe ngo ushobora kuba ngo uri gatumwa kuri bo buriya njyereka nkubwire ntabwo njya nkangwa na komenti ati kuva kera jisite ntabwo nkunda ati uyifashe jisite ugafata bosco ugafata abitwa ba ezekiyeli ati bose nta muntu wigeze unkunda cyangwa se wigeze unyifuriza icyiza iyo njyewe ntabwo nazira uyu muryango kambwira abantu icyitwa YouTube ni inkuru n'ibiganiro nimba inkurije ukabona hari uburyo ki wayiganiramo nibyo ducuruza yego nimba ndi gucuruza weho ko wabyutse ujya mu biro cyangwa kurangura karoti n'intoryi n'imiteja cyangwa wabyukiye kuvura abantu iyo hanze mu mahanga uba cyangwa no gukora akazi mu majaridiyo hanze uba cyangwa se bitewe n'icyo ukora ubwo bakuvuniye isuka weho wakwishima murantukira iki ko ibintu atari njye wabizanye ku mihanda ni njye se warwaye ni njye watatse igifu
ni njye zaje biri ku mihanda nibyo bintu turi gucuruza ahubwo muhagare hamwe mbahukuri nta ufite ibyo urwana nabyo urumva muhagare mbahukuri ndaye nta prodinze ni njye uri mu bihombo urumva ubwo rero kandi byo kwa prodinga birahari nabonye abantu bari guteka umutwe mwana batekera umutwe ku muntu urwaye nese ni ntaza ngo mvuga ari byo biri gucuruza uri abandi bari gushyira zindi nkuru zahiye bahishije bagiye kubura bahishije none se ubwo ngubwo mwebwe muragira ngo nkore iki ubundi mwagiye mubanza njye nkeneye abantu bareba YouTube bayizi umuntu ureba YouTube cana atabizi ntacyo amaze n'umureba intoro yonyine kutugambo twagiye atangiye bino bintu byose utabizi bya YouTube none uyu munsi wabaye mu experience cyane umfasha rega nakubwiye ngo iyo ukora ikintu gikunda ugikunda ugenda ubimenye acyo kiragukunda ugenda ubimenye nacyo kiragukunda nubana rero akaga natangiye kuza kuri YouTube ntanazi kuvuga wagiraga n'udusoni byihorera ariko uzi kwicara kuri YouTube warebye muri comment bakurishije amabere yanyu hano hari abahungu hanze abandika comment iyo ukize amabere utarazi haga bucyo uvuga uti sinzasubira kuri izi comment 50 ijana kandi ikiganiro kiri mu 10,000 urumva weho twe tuba tureba ibiri hejuru nubana rero iyo utaragera kuri urwo rwego ntabwo YouTube wayikora njye sinshobora kwita kuri comment 80 n'igihumbi mu gihe ikiganiro kiri mu 10,000 cyo koze mbonye comment ikiganiro kiri mu 10,000 comment zikaza ari 9,000 urumva natangira gutekereza ahubwo se bibaho ntabwo bibaho ko ikiganiro cyagira views igihe ngo kigire commentaire 1,000 urumva rero hara none se abantu ndagera ahantu mwebwe muri banke bakavuga ha juste ubwo se ni ikintu ariko witonze nta n'umuntu ubuze ko mvuga urekara umukareba hasi nagiye gushyingura ejo bundi Nyamirambo umuntu gutya bamushyize ku rubuga mbona ni inshuti yanjye imushyizeho njya gutabana inshuti yanjye mageze uwo mubyeyi wari wabuze umwana ageze kwirimba gutya arampobera avuga uti ndakize ibikomere birakize kumbi na geste yantabaye ni ukuvuga nubwo hari abatwita za rusofero hari n'abantu tuvuga bakavuga ku geste bakavuga uti geste ibintu avuze nibyo ubundi ni gute koko umuntu arenga amavuriro yose akajya kibogora ese ni gute igifu bari kugihururiza ku buryo cyagatangiwe na 20,000,000 cyabaye iki kuki igifu givurizwa iriya mu ntara w'iburengerazuba kandi kigali yo hari ibitaro bikuru kigali ariho hari ibitaro hari abantu bo bahita nyine bavuga ariko ibintu nibyo koko nimba mwebwe nimba mwabuze aho kwishyura inzu nimuze muvuga uti bagiye kunsora mu nzu mureke ko abantu batabafasha ibi nibyo nza nivugira mvuga uti nuko bakuguriye matora bakakugurira intebe zo mu nzu yego bakakugurira gaze bakakugurira nje ibintu byose ni YouTube nabikubwiye urumva nabikubwiye kabisa buri kintu icyo ari cyo cyose telefoni inkweto ibiki akazi naka rero nuza kugira kandi ngiye kuva nakora YouTube nta muntu wigeze umpostinga namuciye amafaranga yego aya nibyo urumva nuvuga ngo njye nabikoze mvuga ngo narahageze nkora imyaka hafi umwaka nta n'umuntu uranyandikira sinzi ikiganiro nakubise baravuga uti kuva twakubona tukubonye kuri umunyako ubwo munsi nibwo Imana yari gusize amavuta rero mba mbonye ba mama wanjye njya kubona ba mama wanjye bari muri Amerika uti yotika ngo uhahire amina he nkabyuka nkanagura agakweto nkaza ku mama nkashyira amakako bite byanjye ubundi bite byanjye abantu bambwira ngo mvuge ubutumwa ko nabuvuze bampaye iki Imana ngezaho insubizo imbwi gusanga nawe umunyarwanda ugeze gukandira nawe cyihora abavuga uti kiragapfa njye nanjye gufungura YouTube n'ukuri nubona ukuntu njye nanzamuka buri iyo ngeze ku mubare ufunze hari comment njye zanyandikiye gutya kuri WhatsApp baranyandikiye abavuga uti wafunguye YouTube nta na views isenyise uzagira ibaze koko urumva mwese ubwo nk'umuntu wabivuze ko bari abantu nk'icumi batandukanye babimbwiye bakaba babona ndi gupostinga 5 noneho mberetse n'amayera abamo ubwo barira amaraso ubwo se uri kumva uwo muntu aguciye urwaho ubundi ntabwo uwo muntu aba azigera yagukunda niyo wabigenza ute rero ntabwo tuzita ari umuntu ukicara ngo itavuga uti kiriya kigiye hehe
kiriya nta lisansi gifite ntacyo nyine bakatureka ibyo ariko umunwa ni ntakumirwa wanje umunwa ni ikibazo none se ikibazo ikibazo gihari kandi nacyo giteye agahinda wawe uzi gikomozo uvuga ati kuba barateguye kukanu kitwa ngo ni prank bagafatamo n'umunyamakuru wabo umunyamakuru we inyungu afitemo hari akanukanya ni yihe umunyamakuru afite inyungu ebyiri umunyamakuru we yacuruje yego urumva kabiri hari amafaranga yahawe wenda cyangwa azahabwa cyangwa se azahabwa ikindi kandi kuba iyo content niyo verse yo kuvuga ngo vava yavuze ariho iri kuba iri kubera nabwo ubwabyo biri muzamurire gucuruza cyane none se ubwo uri kumva umunyamakuru abifitemo inyungu rero ikintu dogitayemu namubwira ndi kumugaya ariko nkanamushima akubise urebe nase nkubita muri bitanu yego nuvanje arantunze urampembuye wanje wongera upange n'indi pranka kose mbibabwira ntibabyumve shyira fata ukuguru kwawe gushyiraho sima ariko ni no kwishura reka jya nazipanga bari fite aracyafite ikayiri ikayi n'ikaramu bikigeze fata ukuguru shyiraho sima cyangwa wambike sima n'ukuboko urumva nushaka kufata dore imbogo mujye mu murenge ejo uzahitamo ukora divorce ntacyo bitwaye wowe gumye untegure nibereho ibukanye ibihumbi icumi nabyo bizuzura bizuzura none se ubu ngubu abantu turababwira ntibabona ntibumva ntibashaka no kumva bati weho uturi umudayimoni uturi injajwa njye nkundira abantu bari kuntuka mba nagukorogoshoye wanjye iyo wanditse comment inuka umutima we mba nawe ubaze ntumbeshye ahubwo mwicare mwige urabona mu mboni zawe ari cyo kigiye gukurikiraho ikintu kigiye gukurikira ni vavugiye kuva nyamasheke ariko akava nyamasheke adahise avayo agahita abanza akanyura iwabo kuko atanyuze iwabo bizahita bigaragara ko ya puranka none hariyo ya nyayo none akaba ari gutinya kujya iwabo kuko umunsi abanyamakuru bazumva ko yageze iwabo tuzihuta twese tugiye guhigana ya nkuru y'abana aho yavuze ko atabyaye kandi bivugwa ko yabyaye ubwo rero kiri bukurikireho ni iki ni ukureba uburyo cy'abanza akikoza iwabo hakagira itangazamakuru rijyayo na nyina akajyaho noneho bakamuhostinga ibi mbabwiye niko bizagenda nyina agashimira abantu bafashije ndevava kandi akanatura ko umwana we yakize yego kugira ngo puranka itaza kwitwa iki puranka ariko yibuke neza IQ umukobwa afite kuko azaza nyuma ukwezi nako ntikuzashira azahita ashyira ukuri hanze ku byabaye byose byabaye uko umufungo bawugabanya vava ntajya abeshya nubonye tubone Dr. M ari kwivovota tubone Dr. M avuga uti n'ubundi vava sinanzi ko ari umusazi ariko bisana muri ubwo buryo atarahuha umuntu utajya ubura Dr. M wagira ngo ni super manager Dr. M ntajya abura amayidi ntashobora kubura ikintu kiza kumukura mu kimwaro niyo wabigenza ute aragutegura ni nka super manager mpaka gutsinda mpaka gutsinda niba abantu babonye batajya batsindwa ntashobora kwemera tekereza ko umujyi amararira mani yiririjwe baratagana reba bakinze umuryango w'ibitaro abaganga ntibabaza uzi ko buriya niriya videwo igiye gukurikiranwa nabyo wari ubizi uzi ko kiriya kinyamakuru kigiye kujya mu mazi abiri ntabwo ibitaro byabahaye uburenganzira bwo kuvugisha umurwayi arwaye nta nubwo ibitaro bya leta bibyemerewe binjijemo ibikoresho mu buryo binjijemo ibikoresho mu buryo butemewe n'ibitaro baragenda barikingirana bakora iminota mikeya harimo urufunguzo uwirembya arirembya ukora makiyaje ako mani waba urwaye ukibuka kwisiga ntuza mani harya ni ruje bezo biri biriya ni bya ruje bezo wabasha kwisiga biriya bintu umwana urimo urapfa mbese ubwo ninde wamumakiye ngaho tubwizanye uko ninde wakubonye n'uriya mukobwa niba ari fi niba ari fi none se biriya biruje bezo bivura igifu nabyo ni ikibazo rero ariko abantu mujye mana ni uko nyine abantu tubabwira mugahita muvuga ngo twanga vava ndamwanga se ngo ibyo bari kubimuha ubimpe ndikwanga kumuha se ngo ibyo bari kumuha ubimpe
mufashe ariko utari mu kinyoma cyo kuvuga ngo uri gufasha uri gupfa hano hari titire mbonye iri kuvuga ngo ngo kibogora bihinduye isura ngo dore imbogo yasezerewe ngo aratanga Dr. M amugarura yarembye bafata icyumba ariko bana nyine uri kumva weho ibintu biba bihari nta kindi abantu ntibashaka amafaranga mu bundi buryo erega reka nkubwire buriya nuko abantu batabyumva njyewe njano nkabwira abantu uti nahuye na krize bigenda gutya na gutya ngeze ku rwego umuryango uri gusa nkaho uburara kandi igihe cyo guhembwa ntikiragira ute ntikiragira nashatse umuntu nguriza namubuza nta muntu uri hano wandamira bakuramira rwose urumva nje nkavuga uti inzu rwose naragerageje ubu byananiye ntago buri umuntu kwishyurira inzu kuko nturi kubeshya ariko ninjira ku rwego rwo gupanga ikintu kugira ngo nyikuremo amafaranga nishyure inzu ntago biri bukundi kuko nuburi buyaguhe arakira umuvumo nawe uyafashe nayo uri bwakire n'uwo muvumo nimucunga neza abantu bose bagiye bakora amaprank bakaza kuri imihanda bafite ibindi bintu bararikiye no kubeshyera abantu n'ibindi bararangiye yego bararangiye abantu barishishaga ibinyoma bafite n'ama YouTube akomeye bararangiye rero ni ukuvuga uyu munsi wa none wewe nimba ugiye gufasha vava mufashe nk'umuntu warwaye ariko utari uwo gupfa mufashe n'ubundi nk'uko wavuga uti ngurira ikibanza vava kamugurire telefone kamugurire imodoka mufashe ariko ibijyanye no kurwara no kuremba sibyo yararwaye ahabwa imiti ndetse bategereje no kumuvura ku buryo ibyo bintu bitazongera kumukomerana mu buri ubwo buryo kuko nimba igifu gishobora kuza kigakwiba bakagira ngo ni igicuri urumva urarwaye ariko wize ushyira ibintu by'ibikabyo bindi nk'ibyo byose ngo umuntu agiye kujya hanze hanze ze kumari banza azabimbwa n'abarozi n'abasinzi n'abasambanyi n'abanyabwo navuga igihugu bamuhayemo taransiferi hanze n'ubundi hanze ubwo ni mu Buhinde ubundi gukorera hanze nanjye Juste tugana ku musozo ndashaka kugira ngo ibutse abantu cyane kugira ngo nawe wajye baza bakwesa busabe kugira ngo nawe ukomeze uzamuke wa nukura abantu nibanshigikire ngwino kukuri nyakure ibintu biri kuba habera wowe kore sub muri iminsi ninge shakiro ry'amakuru yego ubwo rero nushaka ukore sub hataragira undi muntu uza akansimbura ibintu bya YouTube nabonye buri muntu wese agira igihe cye umva nkoresha igihe cyanjye neza kuko ejo hari undi muntu ejo nshobora kujya nza kuri iyi kamera ino prank irarangira kuri iyi cano urumva ariko nabisengeye urumva ino zayo yarangiye ni ukuri bibaho biba ari abantu bagiye babona ku ma YouTube mu bihe byashize umuntu agakora ari abantu njyewe nzi harimo nk'umujyama witwa Mutabazi agiye cyageze akajya ajya ku ma YouTube arindwi Mutabazi ha Mutabazi nawe ariko asigaye ngo avuga kuri politike gusa Apotre Mutabazi woya n'ubundi urabona ukabona wahiye ukabeshya abantu kabuti nje ngiye kwiyahura aha ngaha ndeba ari igihe byazakunda ariko ubu ngubu kuza kuri YouTube cana bimusaba gukora yitatu ko yarabikoze we ntiyakora na YouTube cana we yanze kwishora ariko by'ukuri iyo ufite narimba bwenge iyo ufite igihe cyawe uragikoresha ngwino kukuri nyako ukande sub unkurikirane unyiterera inkunga nge ndayikeneye ntago ndi kubesha se prank njeje kukuri nyako ukande sub rwose uze unkigikire undebe unasharingira ibiganiro jiste bakoze kuza kandi kanize neza ko abari badukurikiranye bumvishe ukuri kwawe cyangwa se bumvishe ibyo ubaganje nizera ko n'ubutabura tuzongera tukajyana ikiganiro cyiza yego murakoze cyane sawa.